Urebye isi Imana iri kurema, maze kurema Edeni, igashyiramo Adamu na Eva, haleluya, hari undi muntu yashyizemo inzoka yitwa Satani. Haleluya, Yesu ashimwe, kubera yari azi ko Adamu na Eva bakeneye iyo nzoka. Yesu ashimwe, ibanza iba challenging. Haleluya, kugira babone success bagomba kubona umwanzi. Yesu ashimwe, nta mwanzi nta success. Yesu ashimwe, wabona intwaro se, intwari se nta ntambara? Intwari zibonekera mu ntambara. Mu ntambara uba urwana n'umwanzi. Yesu ashimwe, kugira dutsinde, kugira tube successful, tugomba kunyura mu ntambara. Abanzi, haleluya, ntabwo tugomba kubahunga, tugomba guhagarara tukarwana, niho tugomba kuba intwari. Yesu ashimwe, Pawulo yavuze ngo narwanye intambara nziza, ngo narangije urugendo. Yararwanye, haleluya. Dawidi yaravuga ngo Mwami Imana, ngo nyigisha, ngo wigishe ibiganza byanje kurwana. Haleluya, tugomba kumenya kurwana, turwane intambara nziza kandi tuzatsinda, kuko uri kumwe natwe arakomeye kuruta uri mu isi. Ntabwo turwana twenyine. Yesu ashimwe.